What's up, people? How are you now? My name is Kabera from Uganda and here is International Cinema Service. I'm a programmer, Punisher. None said Juno Kizigenza. Ubundi mu buzima bwawe busanzwe uziho wikorera imiziki unatwika mu bitaramo byinshi bitandukanye. Ubundi wiberaho umeze gute? Mahoki gangsta. Nubundi nago byamungura ndabizi yuko wakoze indirimbo nyinshi zitandukanye. Ubundi se waba uri kumwe na Nando ntutike. None se ubundi igihe gito gito maze mu muziki wacu ubundi waje uturutse he? Ku cyaro. Umwana wa gakondo sha urarenza ariko nanjye sinkubeshye niho navuye naturutse ariko ubundi kiri ku cyaro ni icyecyari cyarakunaniye. Ibyo inkumi sinabashaga. Uravugisha ukuri, none wageze I Kigali usigaye usimburanya abana isaha ku isaha ariko Imana izaguhane. None ukimara kugera I Kigali wabonye abana benshi batandukanye. None se ukimara kubona wize byagenze gute? Okay, ni sawa. None se mama wawe arabizi yuko wabonye ibyana I Kigali? Oya, ariko si ubundi muri Kigali tugahugiye mu duki. Urabura gushaka amafaranga uzasubire ku cyari wanyu umeze neza utwikira umuryango w'iwanyu. None wibereye mu byana, reka mureke nigende. Ariko ibyo bintu wagiyemo ntabwo ari byiza. Abakobwa b'I Kigali we ntabwo bazi bazagusaza ariko ubundi wabaritse. Okay, sawa. Nyamwanga kumva yanze no kubona. Komeza wiryohereze natwike ariko wasohoye n'indirimbo nziza cyane bita Ndarura irimo iratwika. Reka nkureke nigende. Hola, my people, mwakoze kuri bino video. Ni video challenge n'indirimbo nziza cyane bita Ndarura ya Juno Kizigenza. Ni indirimbo nziza cyane imaze igihe kuri platform ziwe mu gihe n'umusore mu mutwikire utamugaruka kuri Kabera series. Ikintu cya mbere like, comment, share, ibyo byose urakeneye kandi guys, ikindi kintu kibagirwa remember, subscribe, mukanisa ko mukemere. Reka nkose kagezweho challenge za mbere, like za mbere, ni kuri Kabera series, turi kumwe, ciao ciao. Umwana wa gakondo sha urarenza ariko nanjye sinkubeshye niho navuye naturutse ariko ubundi kiri ku cyaro ni icyecyari cyarakunaniye. None ukimara kugera I Kigali wabonye abana benshi batandukanye. None se ukimara kubona wize byagenze gute?